Yatsi ndagusuhuje nanone ngo hari kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatano kuri gatano reka nkubwire ikintu kimwe utagomba gucikwa uyu munsi ntugerageze gusiba cyangwa ngo ucikwe kuza hano muri TD 1000 hano mu mugi rwagati aha ahantu hitwa Monaco Cafe na hantu harimo restaurant nziza cyane ariko babateguriye ibirori babazana uyu munsi abasitari benshi cyane baza kuba bahari uyu munsi saa 11 z'umugoroba muhagere muri Monaco murebe kwinjira n'ubuntu murahuriramo n'icyamamare bushari wa bushari ntugotwe uze kubuhari rwose ubundi nuhagera untere peace nanye ndaba nahateye umugongo ayo nguko reka ngo kubita ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru nanone giye kuba nkugeza aca kuri Rwanda Paparazzi TV televiziyo imwe rukumbi gusa ikugezaho amakuru hano mu karere kandi abayizewe tukazira ikinyoma turirukanse reka turebe muri Zapolizizia nabo hari amadarapo yakomejwe kumanikwa bivugwa ko nabo biteguriye kuzajya gutora bazaba bari muri aya matora agiye gutangizwa n'Uburusiya kugira ngo harebeke abatu urage bashaka gusubira ku ruhande rw'abarusi rero reka nkusobanurire neza utumva Zapolizizia ukagira ngo ni yose ahantu hari mu maboko y'ingabo z'abarusiya na ahantu hitwa Lakman ndetse na Bedyanski ahantu hari mu maboko y'ingabo z'abarusiya ari naho hazaba amatora na ahantu hitwa Lukmaka ndetse na Bedyanski aho ngaho niho habonetse abaturage ndetse barimo bagaragaza ko nabo biteguye kuzagerageza kujya mu matora bakatora none mbega kuzajya mu matora bagahita mu ruhande bashobora kuba barimo niba bazava ku ruhande rwa Ukraine bakajya kugwa barusiya niko bimeze habonetse amadarapo menshi yaramanitswe ndetse hari abaturage bari kugaragara barangajwe imbere n'ingabo za Rusia barimo bagaragaza ko bari tayari guhita bakomerezaho bagahitamo aho bashaka kuba ni bari mu ruhande rw'Uburusiya cyangwa rwa Ukraine murabyumvise ngira ngo deka noneho mbanze mpikaze kuri bano bose bagiye kuba badukurikiranye haba bari Burayi hano muri Sweden ndetse no mu Bufaransa tutibagiwe muri Canada ndetse no muri leta z'ubumwe za Amerika na Asia yose aho ushobora kuba uri hose ushobora kumva ururimi rw'ikinyarwanda tuguhaye ikaze wino twibanire muri aya makuru atari hivumbi noneho ubundi dukomezanye mpaka kugeza dushoje ushobora kuba wumva aya makuru ukumva barimo bavuga yenda amatora ari kuvugwa muri bino bice za Zaporizhia no mu bice bimwe bya Kherson nka Kanovka muri Kherson ndetse na Melitopol ndetse na Zaporizhia ahitwa Lukmak ndetse na Bedyanski no kuzamuka kajya muri za Donetsk ukibaza uti ari kubunda ya matora ushobora kubutabizi neza yenda nana bikunyuriramo ngo byumve neza n'ukuvuga ngo zino ntara zose ziri mu burasirazuba ahanini cyane aho uburusiya bwagiye bufata abaturage baho babashiriyeho amatora yo kugira ngo bihitiremo uruhande bashobora kujyamo niba hari ushobora kuba yakwiyemeza kuguma ku ruhande rwa Ukraine cyangwa abandi bakaba bumva bashaka ko bajya ku ruhande rw'uburusiya none ubu bakaba bashaka kugira ngo babikore babicishije mu matora bikaba ari byo rero birimo uyu munsi birimbanyije aha ngaha nubwo leta ya Kiev ikomeza guhamagarira abaturage bari muri bino bice kutajya muri aya matora ariko mu Rusiya aragira ati uko byagenda kose turabikoresha nubwo tuba dusigaranye uduce tungana urwara ariko ababa bahasigaye bose byanze bikunze baraza gutora noneho turebe ikizavamo aya matora yo nubwo akomeje kwangwa n'ibihugu byinshi ari ku murusi wa murusi waragira ati yewe turayashyigikira ndetse akaba yamaze no kuhohereza izindi ngabo zigiye kuba zihagarikiye aya matora kugira ngo azagende neza hari umuntu umwe hari abantu bagera nko kuri batanu banyandikiye bakomeza kunyandikira bakunda kumbaza ngo muri
muri Luhansk ndetse na Donetsk ngo ingabo za Ukraine ziri hehe zafashe hehe niba ushobora kubona ikarita ya Ukraine ndashaka mbigusobanurire hano byumve rwose iyo muri kubimbaza yenda mwaciye kuri telefone yanjye ukabona burumwe arabimbaza kandi mba narabivuze cyane mu makuru usanga biri kuncanga cyane kandi mba narabivuze narakubwiye nti ingabo z'abanya Ukraine zavuye muri Kharkiv iyo ni intara ya Kharkiv zifata ahantu hitwa Barakaria zivuye Barakaria zihita ziza muri Niziyumu iyo Niziyumu na iri iracyari iri hafi n'umupaka ugabanya Donetsk ndetse na Kharkiv noneho zivuye Niziyumu ziramanuka zijya handi hitwa Karasanyi hitwa Karasanyi noneho zihavuye ziza ahantu hitwa Slovyansk zivuye Slovyansk zijya Kramatorsk zivuye Kramatorsk zijya handi hitwa Konstantinovka noneho zivuye Konstantinovka ziramanuka zijya ahitwa Harivoka Harivoka niho hari imirwano mu minsi ishize nk'itatu hari imirwano ingabo z'abanya Ukraine zibanza ziza muri uyu mujyi wa Harivoka hari birometero kuhava ujya mu mujyi ujya ku kibuga cy'indege cya Donetsk hari birometero 71 kugera ku hano mu mujyi wa Donetsk rero hano hari voka habaye imirwano ingabo z'abanya Ukraine barazirukana zisubira muri Konstantinovka nyuma zirongera ziragaruka zikubita abasirikare ba Donetsk bahita bafata hano muri Harivoka ubu ngubu rero aho bari kurwanira cyane ni hano hitwa Kalisinomiansk mbega biregeranye Harivoka na Kalisinomiansk biregeranye ni mu birometero ubu ngubu nka 58 kugera ku kibuga cy'indege cya Donetsk no mu mujyi ngira ngo murabyumvise hano aho ngaho ni muri Donetsk ariko kuva ya Zaniziyumu Slovyansk aho hose burya hababarirwa nko muri Kharkiv ariko bahita byinjira no muri iyi ntara ya Donetsk hanyuma rero harundi wambajije hari nabandi bambajije muri Luhansk Luhansk rero urebye ibice abanya Ukraine bamaze gufata ndetse nibice basigaranye nibice batarafata urebye neza bishobora kuba bingana uturutse ruguru kuko ahantu hitwa Kepuyansk ni muri Luhansk ariko hafi no ku mupaka w'u Burusiya ubwo rero aho hose kugendo ugaca ahantu hitwa Bryansk Novopolsk Mirav Miski Slovabiski na Brodiski none ukajya ahitwa Kremina ukajya Lubizin ukaza Rayman none aho hantu hose ni nkubwiye wumvise hose hari mu ngabo z'abanya Ukraine ni ukuvuga ngo Rizbizine na Krimina bijya kwegerana na Seven Donetsk ariko Rayman ni ukuvuga ngo iri inyuma gatoya ya Seven Donetsk ni ukuvuga ngo abanya Ukraine bari muri ibi bice binini biri bya ruguru byose ariko nanone n'igice kindi cya Luhansk nicyo batarafata byose birangana ubwo rero ngira ngo ababimbazaga mwabyumvise mujye mwihangana sinajya mbasha gusobanura ibintu mu makuru hanyuma nze no kongera kugira uko nabasha kubisobanurira umuntu ku giti cye uwaciye kuri abakunda guca kuri WhatsApp mukunda kubimbaza ariko kugenda mbisobanura nk'uko biramvuna cyane iyo nabivuze mu makuru reka noneho tugaruke mu kanya uwiteka akomeza kugirire neza we twabanye muri aya makuru